nta rugingo narimo akuriye kuraswa kuko umuntu wambaye amapingu abafoshwe ababoshwe ntashobora gucika bivuze yuko ibitekerezo byacu twabisize hanze y'inteko warinjiye nyine tujyana n'imyumvire yacu n'ibitekerezo byacu urabona abantu birirwa batema ibiti kugira ngo babone ukuntu barya ariko gaze ikwiriye kumanuka ku buryo igiciro cyayo kijya hasi cy'amakara n'ikimenyimenye iki ni igitekerezo gishya dufite nka Green Party umuntu akaba yabona gaze y'igihugu numva rero ko abanyarwanda muri rusange ibyiza nibo babizi kurusha abibakorera bakwiriye gushyira ubwoba bakagira umwete n'ishyaka yo kugaragaza ngo ibi ntago tubishaka turashaka ibi reka rero tubaramutse bakunzi ba bwiza.com ndetse na bwiza tv uyu ni wa mwanya w'ikiganiro isanzure ikiganiro tujya dukora kigaruka ku buzima bw'igihugu ariko hanini tukaganira n'abayobozi mu gihugu barimo abadepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda hakabamo n'abaminisitiri cyangwa se abigeze kubabo ubushize ikiganiro duheruka gukora twari twaganiriye na n'uwahoze ari prime minister icyo gihe twamubazaga ku bijyanye n'uko abona ubuzima bw'igihugu nk'umuntu wabaye umuyobozi ndetse nicyo yafasha urubyiruko cyangwa se yafasha abanyarwanda muri activite za buri munsi cyangwa se mu mibereho yabo ya buri munsi uyu munsi none rero tujye kuganira na honorable Claude ni umudepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda akaba abarizwa mu ishyaka rya Green Party cyangwa se ishyaka rya riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije ni ishyaka rero rimaze imyaka itari mikeya kuko rimaze imyaka irenga irenga cumi n'umwe ariko rikaba rimaze imyaka nanone itari myinshi mu nteko ishinga amategeko ribonye imyanya mu nteko ishinga amategeko kuri uyu munsi nanone tukaba tugiye kuganira aho turi buganire ku ngingo zitandukanye ikiganiro mukaza kugisanga kuri YouTube ndetse mukagisanga no kuri bwiza.com kugira ngo wenda twatangira mwibwira abanyarwanda barabazi ariko byaba byiza kuko umuntu ahagaze ngo Claude ubundi ni muntu ki ngewe ndakuzi nk'umunyamakuru nzi kuri umunyamabanga mukuru wa Green Party ariko ubundi mu ncamake kugira ngo bakumenye nk'intumwa yabo mwabibwira murakoze njye nitwa Ntezimana Jean Claude nk'uko abivuzeho bikeya nkaba ndi umunyamabanga mukuru w'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda Democratic Green Party of Rwanda nkaba ndi umugabo wubatse nkaba ndi umudepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda nkaba nkorera muri komisiyo ya PAC cyangwa Public Accounts Committee akaba ari aho tubarizwa umunsi ku wundi mu nteko ishinga amategeko nka Green Party mumerewe mute mubayeho mute ubuzima bwanyu bwa buri munsi nibyo muri 2017 nibwo twatanze umukandida nk'ishyaka dutanga honorable Dr. Frank Habineza guhagararira ishyaka nk'umukandida ku mwanya wa perezida wa repubulika byari bitoroshye ariko no muri 2010 ishyaka risabwa kwemerwa mu Rwanda twari dushaka kwiyamamaza nanone ku matora y'abadepite biranga ntibyakunda kubera ishyaka ritari ryandikwa 2013 nanone ntibyakunda muri 2017 birakunda ibisabwa byose tubasha kubibona ari ibisabwa umukandida ari ibisabwa ishyaka kwitabira amatora kuri twebwe mu by'ukuri nubwo tutayatsinze ariko byari ishimwe nk'abantu bafite inyota ya politiki gutsindwa ni kimwe ariko no kwitabira amatora ni ikindi yari intsinzi rero kuri twe kuba twaritabiriye amatora twemewe kandi twujuje ibisabwa kuko hariho abenshi babyifuje batashoboye kubigeraho kandi
no kuzenguruka igihugu nanone byadufashije kumenyekanisha imigambi y'ishyaka ndetse n'umukandida waryo byabaye amajwi ntiyadushimishije kurikije n'akazi kari kakozwe ariko nanone byaduhaye inkunga yo kuvuga ngo nubwo bidakunze muri 2017 2018 biratubera escalier cyangwa urwego tuzuririraho kugira ngo dushobore kwitabira amatora y'abadepite icyo gihe rero nabyo twari dufite challenges urugero nk'iza finance kubera ko kuvuye mu matora nawo mwaka umukitabira yandi ntago byari byoroshye ndetse na challenges zime ku bayobozi bamwe na bamwe bizego zibanza aho twagiye tuzengurukanya ngo mwararikurikiye bamwe nabo bagiye batunaniza mu buryo butandukanye ariko nabwo izo challenges tuzinyuramo biba byiza rero tubasha kubona amajwi yaduhesheje kubona abadepite babiri nanjye ndimo muneko ishinga amategeko ngendeye ku kibazo warubajije nabwo tugeramo ntibyari bisanzwe kuko urumva amashyaka cyangwa abadepite bavuga ko batavuga rumwe n'ubutegetsi abantu bamenyereye gukorera mu murongo umwe ari famile noneho hakaza nk'abantu bavuga ko bafite ibyo bafite uko bumva ibintu wenda wakwibaza uti abadepite bose iyo bageze mu nteko ishinga amategeko ari intumwa za rubanda ntabwo aba ari nk'iby'amashyaka n'ibyo ariko nikabura kuko hazamo n'ibijyanye no gutora hakazamo kuvuga ibitekerezo byawe uko byumva kandi birumvikana ntabwo kuba twariye abadepite baturutse muri Green Party bivuze yuko ibitekerezo byacu twabisize hanze y'inteko twarinjiye nyine tujyana n'imyumvire yacu n'ibitekerezo byacu abayeho rero gutora noneho hakazamo bantu batora yego hafi 70 na twebwe tugatora oya noneho twatora oya abantu bakavuga bati abo batoye oya ni bande ugasanga bamwe barahindukiye kureba umuntu utoye oya ukumva ntabwo biri kumvikana nyine kandi ngira ngo twebwe ntitwadusanzwe mu nteko ariko tubonye abantu bikanze twaravuze tubanza dukoze ibintu bitamenyerewe hano hantu kubera icyo abantu bariho bikanga bituma rero dukomeza uwo muco nta nubwo bivuze yuko dutora oya guhera ku wa mbere kugera ku wundi wa mbere biterwa n'impamvu rimwe na rimwe nabwo tugatora yego ariko twakumva n'impamvu zacu tugatora oya ni ikihe gitekerezo mwatanze mu nteko ishinga amategeko kikaba cyatangaza abantu cyangwa se kigatera abantu kwikanga ibitekerezo byo ni byinshi cyane ariko urebye mu nteko buriya ibitekerezo majority y'ibitekerezo cyangwa byinshi bitangwa biba biri base cyangwa biri based ku mibereho y'abaturage kwibaza abaturage kugira ngo abaturage babe bagira imibereho myiza aho niho dushyira focus cyane twebwe nk'abadepite ba Green Party niho dushyira imbaraga nyinshi cyane kugira ngo abaturage babe bashobora kubona ubuvugizi n'abandi yego barabigira ariko ni byinshi wenda hariho urugero ariko nanone hariho n'ibitekerezo biba bifite imbaraga cyane muri rusange hafi 100% y'abanyarwanda natwe turimo biba bitureba navuga nk'ibitekerezo twazanye birebana n'iyubakwa rya centre ya nucléaire hariya nk'ishyaka riharanira demokarasi ariko nanone rikaza ku bijyanye n'ibidukikije ni igitekerezo gifite imbaraga cyane kuko ukuyeho kuba ibidukikije muri rusange ari ibiti ari inyamaswa byagira ikibazo ariko nanone abaturage twagaragaza ko bishobora kutugeraho ingaruka nini cyane impamvu rero mpisemo icyo ngicyo nubwo ari byinshi ni uko hafi abadepite bose havuye nko babiri gusa twenyine gusa abandi bose barabitoye kandi twagaragaje impungenge mu buryo bwose hifashishijwe ubushishozi n'ubuhanga dufite kuri ibyo bintu by'ibidukikije dutanga ingero no mu bindi bihugu tugaragaza n'aho bigeze ubu twibaza yuko tuvuga ko hari igitekerezo ubu ngubu kitakabaye gishyigikirwa cyangwa gihabwa umwanya ariko nyine abandi dutungurwa n'uko
birangira mutsinzwe bitsinzwe ariko twe ku ruhande rwacu nitwemera ko twatsinzwe kuko hariho ibyo umuntu avuga ngo igihe time will tell igihe kizagaragaza ko ukuri ari ukuri kuba mutanga ibitekerezo mukabura hakabaho uburyo bwo kuba bitumvikana cyane bitewe nuko muri bake mubona bidashobora kubaca intege cyangwa bibabangamire mu buryo bwanyu bwo kwisanzura ni byiza cyane ubajije ikibazo cyiza cyane dukunze no kubazwa ariko noneho uburyo ndi kucyumva bitandukanye nibwo nsanzwe ngisubiza kubera yuko ntabwo dushobora gucika intege kubera yuko turi bakeya cyangwa dutsinzwe cyangwa abantu benshi bari kubyumva ukundi kuko nibwira ko ukuyeho tudahaye umwanya n'impamvu yo kuba bakirwanyije ari benshi ariko numva ari byiza ko twebwe tutagomba gucika intege kugira ngo n'abandi bazaza nyuma cyangwa n'abandi bataraza bagire kuraje y'ukumva ko atari ngombwa yuko abantu bumva ibintu kimwe icyo gihe nta musanzu twebwe nk'ishyaka rya opposition twaba tuzanye ujyanye no kwisanzura kuko dushigikiye yuko abaho ubwisanzure ndetse ku rwego rushimishije rurenze n'uko dushobora kubitekereza nta n'ubwo ubwisanzure twebwe twifuza turushingira ku bindi bihugu ngo tuvuge ngo muri iki gihugu ngo ubwisanzure ngo nako turashaka kubaho ubwisanzure nka kiriya gihugu no turashaka kubaho ubwisanzure nk'umwimerere w'u Rwanda ahubwo hakabaho ubwisanzure buruta naho bavuga ngo freedom of speech ngo muri Amerika ngo mu Bwongereza ngo muri Bufaransa oya tukagira ahubwo tukabarora modo y'ubwisanzure kandi ubwisanzure bufatwa neza bwakirwa neza ku bayobozi bakuru ndetse no ku gihugu ku ishyaka riri ku butegetsi kandi no kuba bisaba no ku baturage muri rusange ntitwumve yuko ari igitangaza kuba umuntu avuze igitekerezo kinyuranye ahubwo aha ngaha nanone nkagaruka ku bijyanye n'ubwisanzure kuba ushaka ubwisanzure ntabwo bisaba ko nawe uje kugira buhutaza oya ugasaba ubwisanzure ukanabuharanira kuko nta nubwo bagushyirira ku meza ukanabuharanira ariko nawe ukirinda ko ubwisanzure bwawe buhutaza ubw'abandi hanyuma honorable mwageze mu nteko kuko mwatanze ibitekerezo ariko nk'ishyaka ubwo mwiyamamazaga ubwo mwajyaga mu nteko ishinga amategeko mbere y'uko mutorwa hari ibitekerezo mwagaragazaga byari muri manifesto yanyu kuri uyu munsi wa none mumaze imyaka itatu mu nteko ibiri mu nteko ishinga amategeko ugereranyije manifesto yanyu igeze kuri kangahe ku ijana ishyirwa mu bikorwa cyangwa haracyari urugendo rurerure murakoze cyane manifesto yacu sinakubwira ngo iri kuri kangahe ku ijana kubera ko tutarakora ubushakashatsi ariko mu minsi yashize twakoze mbere y'uko korona itangira biro politike yakoraga evaluation inama ya biro politike yakora evaluation ku bijyanye na manifesto yacu ibyakozwe n'ibitarakorwa ntabwo rero navuga ko twabihaye percentage ariko hari ibyakozwe hari n'ibitarakorwa hari ibyakozwe byinshi hari n'ibitarakorwa ugereranije n'uko manifesto yari yubatse bitavuze yuko hatari n'ibindi byinshi cyane mbe kuko tugiye gukora manifesto nanone twashyiramo ibindi bishya hatabonetse ibindi hari n'ibindi byinshi twakabaye twongeramo igihe nikigera nabyo ariko mbere yuko dukora indi manifesto ntitubuza kubikorera ubuvugizi ariko kigero gishimishije hari ibyakozwe kandi byaradushimishije ariko dusaba ko n'ibisigaye nabyo bitarakorwa nabyo byakorwa kuko ntabwo ari mu nyungu zacu gusa ni mu nyungu n'iz'abashinzwe kuba bashyira mu bikorwa izo manifesto umwe mu bagize PAC ni komisiyo yo mu nteko ishinga amategeko isa nkaho itinyitse cyane cyangwa se ikunze kuvugwa PAC mwayigezemo yari isanzwe ifite raporo ikora isanzwe ihamagaza abayobozi ariko nta kigeze gihinduka n'ubu basitiri baracyahamagarwa mubona impamvu zarabaye izihe kuko n'abantu bageze aho bavuga atari ko se PAC ko ivuga buri munsi igakorana na mugenzuzi mukuru w'imari ya leta raporo asohora buri munsi ntihagire igikorwa ntihagire igihinduka nka Green Party kuba ifite icyicaro muri iyo komisiyo mubona hari
impinduka zitezwe zizabaho cyangwa urugendo rwacyari rwa rundi rwo kuba bivugwa gusa bikarangirira aho ngaho ntabwo twavuga ko nta mpinduka zihari kuko muri iyi myaka ibiri ishize ndi muri parke nashoboye kubona impinduka uretse n'impinduka ku bijyanye n'abakora bene ayo makosta cyangwa bene iyo myitwarire itari myiza ariko n'imikorere yonyine y'abagize parke habayeho strategies ziyongeyemo ugereranije na parke y'ubushize habayeho impinduka cyane ku buryo nabitabye muri iyo muri izo two bitabye abagiye bitaba bose baje bafite image ya mbere ya parke yari yobona nkusi nyuma yaho honorable nkusi nyuma yaho baza bashaka kureba niba ndagiye ikaze nk'iya mbere bageze ahubwo bakubitwa n'inkuba no kubona ari ibintu haraje mu tundi tuntu urugero twebwe twashyizemo inputs nyinshi ariko nuvuga ngo kuza twebwe muri parke kuza kutukubaza ibibazo usubiza ibintu utasomye cyangwa wenda wasomye ariko ufite gahunda yo kubeshya kugira ngo ubone kuhanyura biragoye cyane kuko tuba dufite amakuru atandukanye na ya auditeur general aradufasha ariko tuba dufite nandi kuko tujya kuri oversight ndetse na nubwo tureba inyubako cyangwa ngo mu bitabo gusa dusohoka no hanze tukareba n'abagenerwa bikorwa noneho tukaba dufite na fact itari yo kuvuga ngo twarabisomye twarabiganiriye ahubwo dufite n'amashusho noneho tukareba nibyo administration yashubije muri raporo ya auditeur general icyo bita management comments ko matchinga nibyo tukubarije hari usanga ibyo umuntu yanditse muri management comments atazi niba yarabyanditse yaranabisinyiye akadusubiza ibitandukanye nibyo yasinyiye uwo nitumuha umwanya iyo tumaze kubona tumaje ibi niwe wabyanditse akavuga ngo akavuga ibinyuranye nibyo ko tubimubaza nyuma tureba management comments ziwe nyuma yo kubanza gusubiza iyo amaze gusubiza rero agasubiza ro contraire abatashye tugakomezanya n'abasigaye tugakomezanya n'abandi ikindi cya kabiri nuko kubijyanye n'icyo abantu bakunda kwibaza ngo ese ko muhora mubaza hanyuma mu kabantu bakagenda ntihagire igikurikirwa abantu ntibahanwe inshingano z'inteko cyangwa za parke ntabwo mu by'ukuri harimo kuvuga ngo twebwe tugiye gufunga irahagije niba twakubajije ukabura ibisubizo hari izindi nzego zibishinzwe z'ubutabera z'ubucamanza kandi ziba ziri aho ngaho zihagarariwe ubushinjacyaha ubugenzacyaha buba buhagarariwe buragukurikirana bushingiye ku byo wananiwe gusubiza ntabwo rero ari twebwe bireba abandi kandi mujya mwumva nyuma yaho kuko ntabwo muri professionalism y'ubushinjacyaha n'ubugenzacyaha ntabwo ari ngombwa ngo usohoke bakwambika ipinga aho ngaho hagomba kukuperereza ibyo rero bishobora gutwara amezi cyangwa umwaka icyo gihe iyo umuntu afunzwe abenshi niba biroretinga ngo babihuze n'igihe wa muntu yitabye muri parke ariko hari igihe bifitanye isano bivuze ko hari ibyo parke igira mu ruhare hari nabirukanwa bakagira ingaruka zavuye ku maraporo cyangwa raporo ya auditeur general ku busesenguzi bwa parke hanyuma wenda tugaruke ku buzima rusange wenda twigireho ku burezi ubwo mwiyamamazaga mwavuga ko umwarimu azagira amafaranga yongera ku mushahara we ndetse ubwo guverinoma y'u Rwanda yongezaga umushahara igashyiraho 10% twabonye rwose mwishima bwiyomvuze mwishima arababonye Dr. Frank Habineza ashima ubwo muri rusange Green Party niyo yishimye ivuga ko yakoze ubuvugizi kuri mwebwe mubona bihagije ntabwo bihagije kubera yuko na nyuma ya hariya ngira ngo mwarabikurikiye honorable Dr. Frank Habineza yasabye ko habaho isoko rya mwarimu kubera yuko aho ni isoko rya polisi cyangwa n'abasirikare n'inkeragutabara bivuze ngo ririya soko naryo twararisabye kuko tuzi neza yuko iriya 10% y'amafaranga babongeje iyo bagiye ku isoko basanga bitahura n'ubundi biciro biri hejuru cyane tukumva ko habayeho koroherezwa bakabona isoko rya mwarimu
byafasha cyane na kagashahara kadahagije bafite kaba kakunganira kubona iby'abandi babona biri hejuru bakabibona ku giciro cyo hasi. Byaradushimishije nk'uko ubivuze twabitangaje kubera yuko ni 10% mbere ntabwo dukurikije igihe twatangiye igitekerezo ntabwo abantu bumva ko bishobora ko bahitaga bakarikira 10% n'umubare w'abarimu bagasanga ari amamiliyari bakavuga ngo amafaranga ntiyaboneka. Nibyo bisobanura abantu badusobanuriraga ariko byarakunze ndetse n'ikimenyimenyi n'ubu n'ubundi 10% rizajyaho nkurikije ibyo twasobanuriye batubwiye yuko atari gahunda mu nteko batubwiye ko atari gahunda yarangiye bizaza iriya gahunda izagihora abaho kuzamura bitewe n'uko ubukungu bw'igihugu buhagaze. Noneho tukaba twumva ko mu by'ukuri hakoranwa ubushishozi kuko ari twebwe ari njye uvuga ari wowe ari ababishyira mu bikorwa ari abasirikare buri muntu wese ufite umusanzu atanga mu iterambere ry'igihugu aba yaraciye mu biganza bya mwarimu ku buryo mwarimu adakwiriye kwirengagiza ku buryo urishuwa wemeza ko kuba mwarimu yarongejwe byavuye ku gitekerezo cya Green Party ntihabura n'abandi ariko ngira ngo murabizi 2017 nitewe twiyamamaje ku ruhande rwe rutandukanye n'andi mashyaka kandi yose yari muri coalition na FPR. Manifesto yacu niho yabaye published niho yabahishije no gukoreshwa ivugwa icyo gihe nta wavuze ibyo bintu 2018 wenda ni haba harabuze nk'indi shyaka rimwe naryo ryabivuze kandi murarizi ariko ntabwo ari igitekerezo cyabo nitewe twari twabitangiye ko nitwe twiyamamaje turi shyaka riri ku ruhande ritandukanye n'andi mashyaka yari muri coalition. Ya dukomeje wenda ku ico cy'uburezi ubundi ku abantu benshi bakunze kuvuga bati mu gihe atarimo kuri mu burezi ntago uburezi buzigera butera imbere mu gihe kandi mwarimu koko adahawe agaciro n'uburezi ntago buzatera imbere ariko bagaruka ku kindi kintu bavuga bati ese niba aba amashuri ya leta yo twita ngo na amashuri nyine ya makeya yigama abana b'abaturage babaciye babandi baciye bugufi ba rubanda rugufiya babana b'abayobozi ugasanga bariga hanze cyangwa se ugasanga bagiye mu mashuri ari international nta Green Party bivuga iki kuba abayobozi bafata abana bakajya kwiga mu mashuri hanze abana b'abakene cyangwa se abaturage bakajya kwiga mu mashuri ya leta bavuga ati byashoboka ari nayo mpamvu icyo twita ireme ry'uburezi riri hasi rigifite ikibazo byanashoboka ko na mwarimu impamvu atitabwaho ari uko wa muyobozi ntiyitayo cyangwa se babashyira mu bikorwa izo polisi cyangwa se izo politike abana babo ntago bibareba ntago bagerwaho n'ingaruka z'iryo reme ry'uburezi. Ntabwo twabigira ihame ngo tuvuge yuko ariyo mpamvu ariko nta nubwo wabinegirije ngo byigize ijana ku ijana kubera yuko hari ubwo twajyaga tuvuga mbere ngo ba meya ba exekutifu b'imirenge ni byiza yuko aho bayobora bagomba kuba bahatana n'imiryango yabo ibyo bintu tugeze kujya tubivuga. Icyabiduteraga ni uko twumvaga ko igihe meya mu karere ayobora cyangwa mu murenge exekutifu atuyemo ayobora atuyemo n'umugore we n'abana ntabwo azarangara nabona ishuri umwana we yigaho riri kwitwara nawe barimo bagenda bakererewe directeur headmaster adakurikirana ibijyanye n'inyigisho zikoreshwa cyangwa imibereho y'umwana mu mirire ngo arangara ziko harimo n'umukobwa we cyangwa umuhungu we tukumva yuko haba hari mukuri kubana none umuyobozi ashobora gufata avuga ati ririya shuri runaka niba ritari gutanga uburezi bupiri umwana wanjye igihombo ntabwo ari kinini umwana wanjye yibereye muri Amerika cyangwa muri Aziya cyangwa mu Burayi ukuri kwaba kurimo ariko nta nubwo ari ijana ku ijana kuko nanone nubwo umwana wawe yaba ari hanze ntabwo uwa murumuna wawe wafata abana bawe ngo bajyane ujyane n'abarumuna bawe n'abashiki bawe n'abanyogusenge bose ngo bishyurire amafaranga gukuru umuyobozi ntabwo rero wakwishima ubonye uburezi utameze neza ngo nuko umwana wawe atarimo ijana ku ijana wamubwira nti ntabwo ari ijana ku ijana ariko ntiwabura kuvuga ko harimo kuri kuko igihe cyose ahantu utuye hashobora kukugiraho ingaruka no ku rubyaro no ku bawe ugomba nturyama
ntusinzira ugomba guharanira ko iyo mihanda yubakwa ishuri riba ari ryiza kugira ngo itafari ritazamanuka rikubita ku mwana wawe kugira ngo ishuri ribe ryubatse rimeze neza n'uburezi rero ni ireme ry'uburezi waharanira ko rigira imbaraga kubera yuko uzi neza ko nawe biza kugeraho ingaruka tota Green Party mushyigikiye ko abantu bakoreza abana bakajya kwiga hanze aho kwiga mu Rwanda oya byiza numva uko twazamura uburezi ubwo n'abandi bana bo mu yandi mu bindi bihugu baza kwiga mu Rwanda hamwe nka Green Party mu bitekerezo byanyu mu guharanira ko haba impinduka aho ubuzima bwiza n'imibereho myiza iyo murebye mubona ibyo tubona byo kuvuga ko ubukungu bw'u Rwanda buzamuka bijyana n'ubuzi n'ubushobozi bw'umuturage cyangwa n'ubuzima bw'umuturage bwa buri munsi ntabwo wavuga yuko ubukungu bw'u Rwanda butagendana n'imibereho y'umuturage wa buri munsi kubera yuko nanone usuzumye neza ntabwo iyo uvuze ngo ubukungu bw'u Rwanda ngo ntibugendanye n'imibereho y'ubuzima bw'umuturage bwa buri munsi kwaba ari ukwivuguruza kuko keretse ari abaturage bo mu kindi gihugu kuko u Rwanda rutuwe n'abaturage barwo bivuze ngo ubukungu umuturage w'u Rwanda ni uguhera no kuri iriya nzu ya Makuza Plaza n'abakorera muri Radisson bukamanuka bukaza kuri za KBC n'aya mabanki yiyongera mu Rwanda na communication za mobile money izi network za mobile money izi telecommunication z'abantu bakoresha amatelefone amaradiyo byose biri mu bukungu bw'u Rwanda hanyuma wenda akazaho kuvuga ngo ubuzima bw'umuturage ku giti cye noneho kareba umubare w'abaturage population y'abatuye mu Rwanda akaba ariho wagaruka kuri icyo ngicyo cy'abavuga gutyo nanone iyo urebye umuvuduko w'imijyi igize igihugu ugahita ureba ni cyaro ntabwo wavuga yuko biri amparalele mu bijyanye n'ubukungu n'iterambere urabona yuko harimo gusigaramo gakeya ukabona ko hari abantu basigara basigara ku buryo ariko iyo urebye nanone kuva muri 1995 ukareba n'ubu ngubu kuko iyo tugiye ku cyaro duhita tureba iterambere rigizwe n'iki hazamo amazi hakaza nk'amashanyarazi hakaza nk'ibitaro hakaza nk'amashuri muri bimwe nagira ngo ngarukeho twagiye tuvuga ko nibura akagari buri kagari ku Rwanda gakwiriye kuba gafite ibitaro iyo hajemo ibitaro hakazamo amashuri kuvuga ngo ibikagari gafite amashuri angana gute hakazamo imihanda hakaza nk'amashanyarazi byanga bikunda na wa muhinzi uhinga iterambere riba ririmo rimusanga ku buryo byanga bikunda nawe ashobora kubona ibyo yahinze aha bijyana bimworoye uko umuhanda afite access ku muhanda kuko afite access ku mashanyarazi ashobora gukoresha telefone agahamagara umuntu uza gupakira imyaka ye nkumva ko ntabwo biri ku kigero cyiza ariko bifite icyerekezo cyiza kuko buri munsi iyo turera mu nteko akenshi iyo minecofin baje minefra dukunze kubaza ibibazo bigendanye n'imihanda tukabaza ibibazo bigendanye n'amashanyarazi kugira ngo wa ryaterambere riri hano rimanuke risange umuntu mu cyaro habeho abantu kuba bagira inganda ntoya ziciriritse abantu bashobora kuba bakora ibintu by'ububaji abantu bakaba bashobora gukora ibintu by'ibyuma by'inzugi ntibabe babikura kure nubwo bakabona hafi niyo turi mu ngendo z'abayobozi b'abadepite ibyo nibyo dusuzuma nkumva ko hari aho bigeze ariko haracyariho n'urugendo rurerure nanone kugira ngo bibe byagerwaho neza nibyo koko amazi yegereye abaturage amashanyarazi yarabegereye ariko bazuba akavuga ko ubushobozi bw'abaturage ntibuhuye n'ibiciro by'amazi cyangwa se ibiciro by'amashanyarazi bati amashanyarazi arahenze bati amazi arahenze ndetse bamwe bakibaze kuki ibiciro bisohoka inteko ishinga amategeko abadepite twatoye bashobora kudufasha iki kugira ngo tubashe kuba twagabanyiriza twakoroshye mu karere ka Karongi banze kuvoma kuri robine bayoboka ibishanga kuko amazi yari ahenze nka Green Party icyo kintu iyo mucyumvishe muhagarariye abaturage mu nteko ishinga amategeko mukora iki cyangwa mucyumva mute mucyakira mute nta munsi n'umwe
ministeri zibishinzwe ziza mu nteko ngo bagende tutavuze ku kintu kibiciro by'amazi n'amashanyarazi kubera yuko na uretse na n'umuturage ku giti cye nahani Kigali natwe ntibiba bitworoheye amashanyarazi arahenze amazi arahenze kandi iyo niyo baze y'ubuzima bwa buri munsi bw'umuntu wari wese uwishoboye n'utishoboye noneho wakiyongeraho no kuba nk'amashanyarazi iyo ibiciro biri hejuru mu by'ukuri bibuza abashoramari kuza kandi iyo abashoramari baje bagabanya ikibazo cy'ubushomeri batanga akazi ntabwo ushobora kuvuga ngo urashora uratangiza uruganda rwawe ahantu ubara amashanyarazi ari hejuru tukumva ko mu by'ukuri hakorwa hakenewe ishoramari rinini cyane mu bintu by'inganda z'amazi n'amashanyarazi kandi ntibikorwe mu rwego rw'ubucuruzi mu rwego rwo kugira ngo bibonere amafaranga ahubwo mu rwego rwo kugira ngo borohereze abaturage murabizi hagiye abaho debat bamwe bakavuga ngo amashanyarazi ngo agabanuke ku nganda amashanyarazi agabanuke ku nganda nibyo kwaba ari kwivuguruza tubirwanyije ariko ntakwiriye kugabanuka ku nganda ngo ahende ku muturage kandi umuturage akeneye no kubona agatara kaka mu nzu kandi wibuke ko amashanyarazi adahari ahagije n'abana basoma biga bigiraho impact yo gusomera kuri ya matara ya kera ntabwo ari byo mu gihe tugezemwo abanyeshuri bakomba kuba bashobora gusubira nk'amasomo bize mu rugo kandi bari bafite amashanyarazi tukumva ko niyo tuvuga ngo habeho ibijyanye n'itumanaho ryihuse bagomba kuba bafite amashanyarazi kugira ngo bashobore no kubona amakuru kuri televiziyo cyangwa kuri radiyo cyangwa kuri telefone kugira ngo abantu bose ntibagirire ubumenyi ku ishuri gusa n'abari mu rugo bagire ubumenyi bamenye aho igihugu kigeze bamenye politiki igezweho ibyo bizadufasha mu iterambere ry'imyumvire no mu iterambere ndetse ry'ubuzima bwa buri munsi bw'igihugu nkumva ko mu by'ukuri twebwe nta narimwe tutabivugaho ibijyanye n'ibiciro by'amazi ibiciro by'amashanyarazi ni bya bindi byo kuvuga ngo wenda umubare w'ababivuze n'ubwo bwose ibitekerezo byacu bigira akamaro ariko ntabwo ari kukigero gishimishije kubera yuko umubare wacu uracyari mukeya iyo bavuze hari abantu benshi dukunze kuvuga bavuga ngo mu Rwanda nta bwisanzure buhari mu Rwanda nta bwisanzure ndetse hari n'amaraporo asohoka akaba yashyira u Rwanda ku myanya ya nyuma nk'igihugu kitabamo ubwisanzure ngo abantu ntibabasha kuvuga ariko akenshi leta y'u Rwanda ikunze kubyamagana igaragaza ko ayo maraporo ari ibinyoma ni gute mubona ubwisanzure mu Rwanda ubwisanzure ntabwo twavuga yuko uri ku kigero gishimishije ntabwo kuko ukurikije n'amateka twagiye twumva ndetse tubona nta nubwo twumvishe imwe twarabirebye abanyamakuru bamwe amaradiyo yabo abanyamakuru bamwe bafungwa abandi bahamagarwa kwitaba kwisobanura ibyo bavuze noneho ukabona yuko mu by'ukuri hakirimo ikibazo kubera yuko nubwo ubungubu numva nta current situation imperutse kumva hafi aha abanyamakuru bahutazwa basangwa mu biro bari mu kazi ibyo twagiye tubibona basangwa mu biro bagatwarwa bakajya kwisobanura nubwo barekurwa ariko baba bagiye kandi birabahungabanya mu buryo psychologically ntabwo bituma bumva biboroheye ariko nanone iyo usuzumye amaradiyo umubare w'amaradiyo ahari na yari ahari ugasuzuma n'uburyo abaturage bayitabira bayakoresha urabona yuko hari intera nini yatewe mu bijyanye n'ubwisanzure iyi ntera irahari nandetse ntabwo navuga yuko nanone no mu banyamakuru hatabayeho indi myumvire kubera yuko kuba usaba ubwisanzure cyangwa wabuhawe ntabwo bivuze ko bukoresha nabi kuvuga ibyo wishakiye bidafite input bizana cyangwa icyo byongera ku mibereho cyangwa iterambere ry'abaturage cyangwa ku gihugu ku buyobozi buriho icyo gihe ntabwo wabyitiranya ngo bihuze n'uko wabujije ubwisanzure kuko ubwisanzure ntabwo ari ukubukoresha nabi kuvuga ngo dufite ubwisanzure kuko nshobora kubyuka mu gitondo nkandika kuri Twitter ngutuka kandi nguhora ubusa niyo naba nguhora ukuri ikinyabupfura gikwiriye kuba kituranga mu mwuga uwo ari wo wose yaba umunyapolitike yaba ari umunyamakuru
ugomba kurangwa n'ikinyabufura mu byo uvuga no mu byo ukora. Rero bamwe barabyitiranyaga cyangwa n'ubashora kuba barabyitiranya ko nta bwisanzure buhari kuko babujije gutukana, kuko babujije kuzana amacakubiri, kuko babujije kuvuga ibintu bidafitiye ukuri nta shingiro ry'ibyo uvuga. Ubu ngubu ubyutse mu gitondo ukavuga ngo ngonyuze hariya ngo inzu n'igorofa rigeretse kangahe ngo ryahiye, kandi iryo gorofa rifite umusanzu ritanga mu iterambere ry'abaturage, harimo hoteli urugero, hari nk'amashuri, harimo ibitaro, ngo ryahiye ritahiye ukavuga ngo yanzu runaka yahirimye. Hanyuma umuntu akakubaza ngo aguhamagara kwitaba kuri ribu cyangwa muri gereza ukaba ufunzwe kugira ngo bisobanure, waranyuze ukavuga ngo ubwisanzure bwawe babuhungabanije, mu by'ukuri ntubukosheje. Hanyuma tukiri kuri icyo ngicyo cyo kuba abantu bahamagara kuri ribu, ese mwebwe mubona ubundi ni ngombwa ko igihe umuntu akekwaho icyaha agomba gufungwa? Oya, njye ntabwo ariko mbyumva. Mubyumva mute mwebwe? Njye numva ko igihe ukekwaho ibyaha kuko hari ibintu rwose udakwiriye gufungwa, ahubwo bakwiriye kubanza gusuzuma kureba nimba ibyo ukekwaho kuko harimo ukuri, ukaba kandi ufite ubwisanzure, nta n'ibintu byo guhungabanywa no mu mutima ngo uburi umwe urahungabanywa wumva utitira mu gihe uri gukurikiranwaho kureba nimba ibyo ukekwaho ari ukuri. Oya, dukwiye kuba turi abishinzwe rwose bari professional bavuga ngo nta gikuba cyacitse, bakanakuganiriza bubahiriza ikiremwa muntu, bakubahirije babanje no kuguhumuriza, babanje no kuguhumuriza kugira ngo rwose bwa bwisanzure twavugaga ahubwo bwagerwaho neza. Nuko nuko nguko tubyumva nuko byakabaye bikorwa. Hanyuma hari ikindi kintu abantu benshi bakunze kwibaza kijya kibaho, nibanaze ngo bahite bagutwara nabo muri kumwe batamenye naho ugiye, nkaho ari umutwe w'iterabwoba uturutse mu kindi gihugu kaza ukashimuta umuntu. Hakabaho ibintu bya professionalism, bakandika bakavuga bati turamujyanye, bakabwira niba ari umudamu, niba ari abavandimwe mwari muri kumwe, ibyo bintu bikubahirizwa. Wanagera hariya nimugoroba bakavuga bati butashye ejo tuzongera tuguhamagare. Icyo nicyo kinyamwuga. Tugihereyeho noneho twibaza ikindi kibazo abantu bakunze no kwibaza cyane, abanyamakuru bakunze kukibaza ariko n'abaturage bakivugaho, umuntu aracyakekwaho ibyaha yafungiye muri brigade bwacyo ukumva ngo yashatse gutoroka araswa na polisi y'igihugu. Abantu benshi bakunze kwibaza se nta kuntu uwo muntu yaraswa mu kuguru atarashwe mu cyico ngapfe. Oya, ubundi uretse ko uretse no kuvuga ngo araswa ukuguru cyangwa ukuboko, ubundi umuntu wambaye amapingu ntagomba kuraswa n'ugutwi, nta rugingo na rumwe akwiriye kuraswa kuko umuntu wambaye amapingu abafashwe ababoshwe ntashobora gucika. N'umwana muto yamufata cyangwa wanatabaza ati dore karakagiye kuncika kuko ntabwo abafite imbaraga nyinshi zo kwiruka, uwo ntakwiriye no kuraswa. Uwambaye amapingu we ntakwiriye no kuvuga ngo yaketsweho gucika. Ibyo twarabyamaganye, biri no muri manifesto zacu, twatanze n'inama, turavuga ngo umuntu igihe ashatse gucika kuko atambaye amapingu akwiriye kuraswa ahantu ho kumuca intege, kumuca intege apana cyangwa no kumukanga. Sinagomba kuba itaraswa kuguru warasa no ku ruhande, atashobora kumva rimwe ukarasa kabiri kandi hasi cyangwa hejuru, ubwa gatatu akaba ari burasa ukuguru cyangwa ikirenge. Ariko nturasa kuko biragoye kurasa umutwe uteganya yuko ngo ugiye kumuca intege, aho warasa ku mutwe ahariho hose umuntu yapfa, haba hari risike nyinshi zo gupfa cyangwa mu gituza. Ntabwo ari byo rero biriya twarabyamaganye inshuro nyinshi, kandi n'ubu rwose tuboneyeho kubyamagana dusaba ngo ntibikabe. Ajye bamuca intege bigaragara yuko yari agiye gucika koko, kandi none mu buryo bwa gihanga umuntu ugiye gucika ntabwo wavuga ko bamurashe hano, nibura ni inyuma mu bitugu cyangwa ariko mu gahanga murebana ngo umuntu yari agiye gucika, ntabwo ari byo. Mwebwe iyo murebye diplomasi y'u Rwanda muri iki gihe nk'abantu muri kurwanira kubaka igihugu, kuzana imibereho myiza ku baturage, ubucuruzi kuri bose, mbese mu buzima rusange, iyo murebye diplomasi y'u Rwanda cyangwa se imibanire y'u Rwanda n'ibindi bihugu mu karere rurimo, mubona ihagaze gute diplomasi y'u Rwanda ubu ngubu? Yisuzumye ubona yuko
ihagaze neza mu bihugu bya kure mu bihugu tudahana imbibi ibihugu duhana imbibi turacyafitemo ibibazo kubera yuko nk'ubu ngubu urugero naguha perezida mushya w'u Burundi mu minsi yashize ku giti cyanjye ndetse n'abandi birashobora ko hari n'abandi twari twiteze yuko hari ibigiye gukosorwa ariko nyira ngo wabonye ibintu batangaje mu minsi yashize kuri ziriya mpunzi mu nkambi ya Mahama ukumva yuko by'ukuri ntabwo bimeze neza nta niba ari ubushake buke niba ari ugutabona inyungu zo kubana neza n'umuturanyi sinzi ubona yuko hakirimo ikibazo haracyarimo ibintu byinshi byo gukosora kandi ntabwo diplomasi buke mu gitondo yikoze ngo ibe nziza uruhare rw'u Rwanda rurakenewe uruhare rw'u Burundi rurakenewe uruhare rw'Ubugande rurakenewe uruhare igihugu cyo cyose ndetse naho twibwira ko diplomasi imeze neza byaba byiza itejwe imbere kurushaho numva ko mu by'ukuri ntabwo ari ukubyita ngo tubanye neza gusa iyo tubanye neza hari ikibivamo kandi cyiza ari ibijyanye n'umutekano nibyo ariko n'imibereho kuko hari icyo u Rwanda rufite Ubugande budafite uno munsi hari n'icyo u Rwanda rufite Burundi budafite ku buryo batagomba kutwirengagiza kandi hari n'icyo Burundi bufite u Rwanda rudafite ntago dushobora kwirengagiza yuko numba umbajije ati n'icyo u Burundi bufite nakikubwira umbajije ati n'icyo Ubugande bufite nakikubwira umbajije ati n'icyo u Rwanda rufite Ubugande budafite nakikubwira kwaba rero ari ukwirengagiza cyangwa kutagira inyungu za bene igihugu ubereye umuyobozi kumva udafite ntacyo bikubwiye na kuba abaturage bawe hari icyo badafite kandi umuturanyi agifite kwaba ari ukudakora inshingano zawe neza nk'umuyobozi nkumva rero nubwo bwose dushobora kuba dufite imibanire myiza n'u Rwanda n'ibindi bihugu biri kure ni byiza ariko n'ibya hafi ntitwabyirengagiza kandi wibuke neza hari umugani w'abanyarwanda uriho ubivuga neza ntabwo wavuga yuko umuturanyi wawe wavuga ngo ugiye gushaka wa kure kandi wa hafi bitameze neza bicika hanyuma nka Green Party cyangwa se nk'intumwa za rubanda mu nteko ishinga amategeko mubona hari igihombo gihari kuba hari imibanire mibi mu karere kuri ibi bihugu duturanye kirahari ndetse kinini kuko nta n'impamvu kuko ukuyeho n'igihugu muri rusange cyangwa ubuyobozi bw'igihugu ariko n'umuturage wari usanzwe wenda yigendera i Bugande cyangwa yigendera i Burundi hari ikintu akunda cyangwa umurundi wajyaga yizera i Kigali avuga ngo ngiye i Kigali hari ikintu ashaka cyangwa ahakunda yarangiza akaba ataza cyangwa twebwe tukaba utagenda cyangwa wanagenda ukagenda utisanzuye ibyo byonyine ni ikibazo ariko noneho n'ubukungu muri rusange ntabwo bwaba neza tudahahirana mu bijyanye niyo mpamvu hariho n'uriya muryango navuga ubu ngubu usa n'uwahungabanya mu gakeya wa East African Community wari waje hari intego ufite yego Imana ishimwe ko ugihari ariko mu by'ukuri akwiriye gushyirwamo imbaraga ugakora ibyo wari wiyemeye ndetse no kurushaho mubona hakwiye gukorwa iki kugira ngo ibintu bijye mu buryo njye numva kubera yuko buriya na sosiyete itagira umuyobozi numva abayobozi b'ibyo bihugu byose badakwiriye kwicara bakwiye guhaguruka bagahaguruka ndetse naho tubanye neza tukabifashamo tukabifatanyamo neza bagahaguruka bakabishyiramo imbaraga kuko ni ibintu by'ukuri bitabereye bidakwiriye bagahaguruka bakicara bakabiganiraho kandi ntihabe ari ukuganira byo guhimana cyangwa ry'uburyarya ahubwo bakaganira biteguye no gutanga ikiguzi kuko ntago biba iyo ugiye kuganira n'umuntu umushaka igisubizo ntago biba byoroshye ariko bakaganira biteguye gutanga ikiguzi kugira ngo icyo twifuza nk'abenegihugu cyangwa nk'ibihugu muri rusange byose bigize uyu region kugira bigerweho neza ese nka Green Party hari tuvuge muri icyo kintu cya diplomasi hari umusanzu cyangwa se hari imbaraga zanyu muri gukora kugira ngo uyu mubano uri hagati mubi muhano uri hagati y'ibihugu wagaruka kuko iyo urebye mu bindi bihugu nk'amashyaka tuvuge nko muri Congo ukareba muri Uganda usanga hari amashyaka twita ya opposition cyangwa se atavuga rumwe n'ubutegetsi aba haranira ko
haba impinduka cyangwa se ibihugu byabo bigirana imibano myiza n'ibindi bihugu. Kuri mwebwe mubona nka Green Party ni iki muri gukora kugira ngo uyu mubano we wagaruka? Urebye twebwe twigezeho kugira twigeze gutanga amadeklarasiyo mbere bigeze kuba bimeze na nabi no kurushaho tugakora deklarasiyo tukabivugaho dusaba ko habaho kubana neza, habaho ubwumvikane hagati y'ibihugu cyacu n'ibindi bihugu duturanye. Urugero nyine nk'uko bigaragara ko ntabwo ushobora kumbwira yuko uwo ibintu ari amahoro hagati y'u Rwanda n'u Burundi cyangwa n'u Bugande, kese zirahari. Niyo mpamvu hagiye habaho ndetse Ubugande guhura n'u Rwanda harimo n'uruhare rw'ibindi bihugu duturanye nka Congo ndetse na Angola. Nkumva ko mu by'ukuri twagiye tugira icyo tubikoraho, ariko buriya ntabwo wahagarara ngo uvuge yuko uruhare rwacu rwaba runini cyane utari muri guverinoma, utari muri government, utari bubishyire mu bikorwa. Utanga ibitekerezo n'ubu ngubu n'ibi n'ibitekerezo dutanze nk'ishyaka, utanga ibitekerezo ariko ishyirwa mu bikorwa naryo riba rikenewe. Ari nayo mpamvu mvuga ngo n'ubu ngubu turifuza ko mu by'ukuri twabana neza, kuko tubanye neza icyo dukuri Burundi niyo cyaba kiri kuri 20%, nacyo ayo 20% turayakeneye. Niyo yaba ari 1%, naryo turarikeneye kuko igihe ridahari ntiriba rihari nyine. Hanyuma tukiri ku cyo cya guverinoma muvuzeho, Green Party higeze kubaho ikintu cyo bako mwifuza munyotewe ndetse no kuba muri guverinoma y'u Rwanda, kuba mwagira umwanya wa minister cyangwa se undi uwo ari we wese ariko uri muri guverinoma? Uyu munsi muracyabishaka cyangwa mwabonye uwo mufite ubahagije? Impamvu yabyo ngira ngo yarasobanuwe neza ndetse na perezida w'ishyaka kenshi. Nubwo dushima Imana yuko hari uruhare rwa Green Party mu nteko ishinga amategeko, ariko ishyirwa mu bikorwa uruhare rwa Green Party ntarwo. Ni mu bitekerezo. Umuntu rero iyo umuhaye ibitekerezo ashobora kubifata 30% cyangwa ntanabifate, cyangwa 50% cyangwa ntanabifate. Iyo ugiye gushyira mu bikorwa nabwo biba byiza cyane. Nkumva yuko iyo mpamvu ntabwo yigeze ivaho, mu biracyahari turacyayivuga, ngira ngo ababishinzwe igihe kizagera babyumve. Turabashimira yuko ubu ngubu uno munsi urubuga rwacu uruhare rwacu ruhari mu nteko ishinga amategeko, ntabwo duhutazwa, ibitekerezo byacu turabitanga. Nubwo abantu ku giti cyabo tuba turi kumwe mu kazi bashobora kuvuga uko babishatse, ariko ntabwo igihugu cyarabyemeye. Ntabwo turahagarikwa cyangwa ngo duhamage kuvuga ngo kuki mwavuze biriya bitekerezo, uko twabyumvaga n'ubu niko tubyumva kandi nako tubikora. Ariko tukavuga ngo byari bikwiriye ko habaho n'indi ntambwe noneho tugahagararirwa no muri guverinoma, kuko tukavuga ngo minisita runaka hari ibyo tugomba kumubaza nk'ishyaka, nimba ABCD hari inputs yatanze. Kuri mwebwe nka Green Party mubona minisiteri mwumva mwifuza yabera nziza ariyo? Oya, twebwe duhitishijemo twose zose twazifuza zose turazishaka. Wisemo nk'ebyiri mubona ko muramutse muzigiyemo hari imbuga zabo? Oya, ebyiri zo zaba ari nkeya, biragoye guhitamo ebyiri. Ariko turiyo na izo arizo zose iziriho mu gihugu zifite akamaro kandi ku buzima bw'abaturage. Ariko burya habaho ubushobozi bw'abantu, kuko tuvuge nk'amwe mufite mu buri spécialisé ku kintu kijyanye n'ibidukikije, mwumva mu byifuzo byanyu cyangwa mu buryo mukeneye gukora cyane? Kuko buriya akenshi umuntu agira gushaka ikintu afite icyo ashaka kugikoresha. Ibyo uvuze ni byo, ariko nawe wakubaza ngo ni iyihe minisiteri ubona idakenewe cyane byakugora kuyigaragaza? ariko haba hariho n'izikenewe cyane. Ariko mushobora no guhimba icyashya. Tuge n'urugero. Oya, n'ubu ngubu twarabivuze yuko mu Rwanda dukeneye minisiteri y'itangazamakuru kandi ntayihari. Mubona minisiteri y'itangazamakuru ije mu Rwanda yazana byinshi muri bya bindi twahoze tuvuga by'ubwisanzure bw'abanyamakuru n'abandi bantu, kandi uzi yuko nk'ishyaka riharanira demokarasi ntabwo wavuga ko uzagera kuri demokarasi abanyamakuru birengagijwe. Minisiteri y'itangazamakuru twarayisabye, nayo irakenewe, nayo bayiduhaye tukayiyobora.
nayo byadufasha muri za gahunda zacu zitangazamakuru kandi ntabwo dukorana nabi n'abanyamakuru twayobora neza cyane ubwiza dutuko mu basohoye inkuru bibaza ese igihimigo yabihagaze byagenda bite ese habaye imikecyo mwebwe mubona uruhare rw'imihigo kuba hashize imyaka ibiri imihigo itarimo kweswa cyangwa ngo inahigwe atari ikibazo imihigo ni myiza yuko n'umuryango cyangwa umuntu ku giti cye arahiga kagambirira akavuga ati ndashaka ko muri 2022 cyangwa na rimwe nzaba navuye aha ngeza iyo rero wicaye kandi hatabayeho guhiga ngo inzego zose zihige umuntu ashobora kubyuka yagize amavunane yumva atameze neza kandi ziko bibaho yarangiza akaguma aryamye akavuga ati nzabikoresha ejo hagera ngo nzabikoresha ariko nuvuga ngo ejo hakabejo iyo uzi uko imbere yawe hari ibintu runaka utarashobora kwesa utarashobora kugeraho n'igihe ufite amavunane n'igihe wumva utameze neza ntabwo uryama niyo uryamye uryama utekereje uryama utaryamye iyo rero hatageze habaho guhiga mu by'ukuri nta no guhigura kubaho habaho guhiga kugira ngo hazabeho no guhigura gusa nta nubwo twavuga yuko mu mihigo bimeze neza kuko hari ubwo abantu bagenda bagahiga ibintu bitari realistic bitari realizable bitazagerwaho kugira gusa ngo wigaragaze noneho iyo bikagushyira kuri pressure na bya bindi wakabaye ushyira mu bikorwa ntubishyire mu bikorwa kuko wipashe muremure iyo mvuga irahari ngo kwipasa muremure wihaye ibintu bidashoboka mu by'ukuri tukavuga ko hakwiriye kubaho guhiga hashyizweho no gushyiramo habayeho no gushyira mu gaciro noneho bigafasha kugira ngo ibyo umuntu yahize barebe ko binakenewe kimwe birakenewe cya kabiri bizagerwaho ndumva aricyo navuga ariko ubundi ku busanzwe imihigo ntabwo ari mibi guhiga ni byiza ndakeka ko hari n'icyo byatumye kigerwaho kuko niyo nawe nturi muto usuzumye inzego z'ibanze kera uko zakoraga ukareba n'ubu hatarabaho imihigo n'ubu ngubu nyuma aho habereye imihigo urabona yuko zitaryama habaho gukora cyane kuvuga ngo ibi ngibi bigomba kugerwaho hanyuma wenda dusa nkaho twegereza ku musozo nk'ishyaka rya opozisiyo bivuze kuko ariko mukunze kubivuga opozisiyo ese koko iyo murebye mu Rwanda abantu benshi bakunze kuvuga ko u Rwanda nta opozisiyo rufite mubona ubundi mu Rwanda haba hari opozisiyo mu Rwanda opozisiyo irahari ahubwo ihari ntabwo ariyo imenyerewe cyangwa yifuzwa kuri bamwe ariko nk'uko dukunze kubivuga opozisiyo ntabwo bivuze gusenya ahubwo opozisiyo bivuze kubaka noneho ibaze kugira ngo usobanurire umuntu yuko umuntu aje kurwanya agamije kubaka ni ibintu bigoye cyane ariko mu by'ukuri kuri twebwe twemera ko opozisiyo ihari ahubwo opozisiyo ihari ni opozisiyo yubaka ntabwo ari opozisiyo isenya ubwo ndi kuvuga opozisiyo yacu ntabwo naje kuvugira abandi ko mu Rwanda hari opozisiyo zindi hari n'abataremerwa hari abemewe hari n'abataremerwa bamwe muri bo nibo bavuga yuko nta na opozisiyo ihari kubera ko iyo batekereza ntabwo ariyo twebwe dutekereza nta nubwo ariyo twatangiye kuko ntabwo twebwe twaje tuje gusubiza inyuma cyangwa gusenya ibyubatswe ahubwo twaje tuje kuzana ibishya muri iyo mpamvu rero tubikora kandi twopoza tubikora twopoza ntabwo tuza tubikora dushima tuza tubikora tunenga ntabwo tubikora dusenya kandi dushimagiza ntabwo tubikora dushimagiza ibyo gushima birahari ariko ntabwo aribyo dushinzwe umurongo wacu twahisemo ni umurongo wo kopoza nayo windi opozisiyo irahari pe ahubwo iyo tuvuze ngo uyu muhanda urugero uyu muhanda ntabwo wari ukwiriye kubakwa hano dore umuhanda wari ukwiriye kubakwa hariya kubera ko umuhanda uraca ku bikorwa remezo abc uraca ku bitaro runaka
bitaro bya Kibagabaga uraca ku bitaro kandi ari ahantu imodoka zirangirika yo zihaciye hari n'abarwayi bakunda kugira ikibazo urugero nk'ubu nahita ngo hari umuhanda utari na muremure cyane ukenewe ujya ku bitaro bya Muhima kuko ambulance zihaca zipakiye abarwayi bamwe bashobora kupfira hari niba uwo muhanda utarakorwa ukwiriye guhita ukorwa icyo ni kimwe icyakabiri ibitaro bya Muhima bikwiriye kuvugururwa hari za ruhurura zicamwe umunsi hariya hari amazi amanuka menshi cyane ku buryo igihe cy'imvura yaguye amazi azagasandara hariya tukumva ko mu by'ukuri uwo muhanda wari ukenewe kandi n'ayo mazi kanalizasiyo zikwiriye gushyirwamo imbaraga kugira ngo biriya bitaro ibyakorwa cyangwa nimba babona bishaje bisenywe uba kubishyashya kuko birakeneye ukurikije na demande y'abarwayi bajyayo abari benshi cyane ubwo nk'ubwo mbivuze byose ndi kubaka kandi ndi kuvuga ko hari imihanda idahari bakajya kubaka umuhanda runaka kandi hari umuhanda ukeneye ku bitaro runaka kandi ndi kuwopoza ha Green Party ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije niki mushyize imbere niki mufite imbere yanyu muri activities zanyu ziri imbere cyangwa se muri mishinga mufite cyangwa se mu bijyanye no kubaka imibereho myiza gufasha abaturage no gufasha igihugu niki mushyize imbere ha Green Party ni byinshi cyane nkuko twatangiye hari ibyo twari dushyize imbere bimwe byatangiye gukorwaho mu bijyanye n'imibereho y'abanyarwanda muri rusange ariko hari n'ibindi bitarakorwa nk'ubungubu urugero tuvuze nko kuri mituweli do sante nyine ngo wabonye ko ubungubu itegeko rihari bavuga ko umuntu ashobora kwishyura kimwe cya kabiri cy'abagize umuryango we andi akagenda yatanga buhoro buhoro ariko bakaba bavurwa mbere siko byari bimeze umuntu wewe ubwawe iyo washakaga mituweli ntiwayihabaga ngo umuryango wose ntabwo wabonye mituweli twe twifuza yuko ibyo ngibyo nabyo byavaho ahubwo umuntu umwe ku giti cye ahagura mituweli wewe ntureke kwivuza kubera yuko jyewe ntishyuye mituweli kandi tuvukana icyo ni kimwe hari n'ibindi byagezweho ubu ngubu nuvuga ngo mituweli urayigura ukajya kwivuza ntabwo ariko byari bimeze warayiguraga amafaranga bakaba bayabitse ukazivuza nyuma y'ukwezi cyangwa amezi atatu nkumva ko ibyo byarakemutse ariko twifuza yuko mituweli ivugururwa muri ubwo buryo ubundi buryo ni uko umuntu wa mituweli akwiye kwivuza ahagura umuti kuri farumasi nk'uwaramba cyane ko mituweli yagiye muri RSSB ntabwo umuntu akwiye kuba afite mituweli akajya gushaka imiti akayibura ufite arama akayibona kandi waratanze amafaranga no mu buryo buruhije nk'ubwo bwose tukumva yuko serivisi ya mituweli inogejwe ahubwo nta n'ubwo n'imbaraga zikoreshwa gusaba abantu ngo bagure mituweli zakoreshwa nicyo ni kimwe mu mibereho y'abaturage tukumva yuko nanone ibijyanye n'imibereho ni byinshi ibyo tuvuga ngo ubuvuzi bukaba ari bwa buvuzi bwo hejuru Green Party twifuza yuko habaho ubuvuzi ku buryo buhinduka isoko ry'akarere ntitujye tubona abantu umuntu arwaye bamuha ibisubizo hano mu Rwanda yajya mu Buhinde bakamubwira ngo wariho urivuze ikintu kitari cyo cyangwa abantu bakaba bakibyara bapfusha abana cyangwa bapfa babyara ubuvuzi bukaba ari ubuvuzi bw'akarere pana bw'u Rwanda gusa n'ibihugu duturanye bakaza hano kugira ngo tugende ibijyanye n'uburezi twavugaga abantu bakaba atari ngombwa gutanga amamiliyoni n'amamiliyoni ujyanye umwana kwiga mu Buhinde kandi nawe bazamupfunyikira akaza nta kintu azanye kandi baratanze amamiliyoni n'amamiliyoni ahantu bakiga hano primaire bakiga hano ubihe byashyizeho ngira ngo hari n'abajyaga i Buganda cyakoze ubungira ngo byaragabanutse ntabakijyayo niba ari ikibazo cya diplomasi niba ari ikibazo cy'ireme naryo ryasubiye inyuma mu Bugande ariko ubu ngubu abana bariga hano ba primaire ariko noneho bigashyirwamo imbaraga ku buryo rwose nta muntu wifuza kuvuga ngo arajya no muri Amerika umuntu akaba yakwiga hano gahunda irahari hano hari ama universite ari kuza mpuzamahanga ariko turashaka kubishyirwamo imbaraga ntizibe ari inyubako gusa ahubwo no mu mutwe bikaba bihari ni byinshi cyane ari ibyo bijyanye n'umutekano tuba twavuze ku bintu by'amakamera ubu birahari ahantu henshi hahurira abantu benshi hari za kamera ku buryo ngira ngo mwarabonye ubushize uwahohoteye umwana ucuruza mituyu
uburyo yafashwemo hifashishije kamera abantu bose bishoboye n'ibiciro bikagabanuka twese tukaba tuzifite ku bipangu ibiciro bikagabanuka cyane ibindi n'ibijyanye n'ibidukikije ku bijyanye n'ibidukikije twagiye tuvuga ku bijyanye na gaz turifuza ko mu byo kuri gaz aba leta idategeka abaturage gukoresha gaz ahubwo umuturage we akaba yashobora gukoresha gaz uko abona mu nyungu gusumba uko akoresha amakara urabona abantu birirwa batema ibiti kugira ngo babone ukuntu barya ariko gaz ikwiriye kumanuka ku buryo igiciro cyayo kijya hasi cy'amakara n'ikimenyimenye iki ni igitekerezo gishya dufite nka Green Party umuntu akaba yabona gaz y'igihumbi kuko hari igihe gaz y'ibihumbi 13 nubwo yaba iri ku giciro gitoya kugeranyije n'umufuka w'amakara ari ukaba umuturage adafite amafaranga yo guhita abona icyari n'ibihumbi 13 hakabaho n'uburyo bwo kubona icupa ry'umuntu ashobora gutekaho saa sita na nijoro gusa ikabishije cyangwa agatekesha iminsi ibiri iyo ni ikindi gitekerezo gishya tuzanye kandi kubera ko tuba twakoze ubushishozi twavuga se gaze iragura ite gaze imanuke ariko n'umuntu ushaka ikiro n'umuntu ushaka ibiro bibiri abibone kugira ngo bizorohereze wa wundi yavuga ngo nubwo gaze yamanuka ari kikagura birindwi kandi ntari uyabone icyarimwe ahubwo n'ubona igihumbi abone gazi n'ubona bibiri abone gazi habeho amacupa variyete y'uburyo bwose ndumva icyo navuga ku bijyanye n'ibidukikije igihe tuzaba tudatungwa n'amakara tutarya kuko twatemye ibiti icyo gihe bizadufasha kugira ikirere cyiza noneho imbaraga nanone zishyirwe muri izi mashini za control technique izi modoka zihumanya ikirere imodoka ninyuramo bamenye neza ko yujuje ubuziranenge ntihabe bimwe ibintu byo kuvuga ngo habayeho gutekinika imodoka inyuzemo itujuje ubuziranenge cyangwa wenda birangora kuzavana imodoka Rusize nje gushaka icyuma i Kigali ibyuma bigezwe ahantu hose mu ntara ku buryo imodoka zisaba umurongo ngo imodoka imaze iminsi ibiri kugira ngo inyure muri control technique bifashe gutunga imodoka zidahumanya ikirere habeho noneho no gufunga izinjira zishaje hinjira imodoka yego nubwo zaba zitari nshyashya ari 0 kilometre ariko ziba ari imodoka nzima nabyo bisuzuma twabaha umwanya niba hari ikintu mufite mwakongeraho ku kiganiro tugirana ikiganiro kirekire cyane cyavuze ku ngingo nyinshi cyane zitandukanye hanini zishingiye ku mikorere ya Green Party ndetse no ku buzima rusange bw'igihugu ha Green Party noneho nk'umunyamabanga wabaye mukuru ukaba n'umudepite mu nteko ishinga amategeko n'icyo wabwira abanyarwanda bakuri iki kiganiro baba ari abanyarwanda bari mu bihugu byo hanze abari mu gihugu imbere dusohoza n'iki mwababwira murakoze cyane nge ikintu navuga nuko uruhare rw'umunyarwanda wese rurakenewe mu iterambere ry'igihugu mu buzima bwa buri munsi arimo kugaragaza ibikenewe kuko hari n'igihe ushyira mu bikorwa ashobora kwibwira yuko akenewe ikintu runaka kandi atari cyo gikenewe kubera yuko umugenerwabikorwa atabashije kugaragaza mu by'ukuri icyo akeneye nkumva rero ko abanyarwanda muri rusange ibyiza nibo babizi kurusha abibakorera bakwiriye gushyira ubwoba bakagira umwete n'ishyaka yo kugaragaza ngo ibi ntago tubishaka turashaka ibi leta ntizabura kubishyira mu bikorwa noneho ikindi n'abayobozi nabo batabikoze kandi babifitiye ubushobozi barabiherewe mandate cyangwa babiherewe means abaturage bakabibabaza ngo ibi kuki ari byo mwakoze mwigeze mutubaza igihe haje ibintu biturutse bavuga ngo byavuye hejuru abaturage bakabyamagana ati turashaka ko biva hasi nitwe tubikeneye nta mpamvu yo kutuzanira ibyo tutakeneye leta nayo izavuga ngo abaturage bacu bateye imbere ibyo kuvuga ngo abayobozi bazicara batekereze ni byiza abayobozi barabikora ariko nabo bakwiriye gufashwa ndumva icyo navuga ya murakoze cyane reka dusoze rero ikiganiro cyacu dushimiye we wagikurikiye ikiganiro isanzure ni ikiganiro twagiranaga na Honorable Claude umudepite mu nteko ishinga amategeko akaba ahagarariye ishyaka Green Party ndetse akaba ari n'umunyamabanga mukuru w'ishyaka riharanira
demokarasi no kurengera ibidukikije. Tukaba tugisoreje aha ngaha rero tukaba tuzagaruka tubageza ikindi kiganiro. Mukomeze kugira ibihe byiza.